Tariki ya 11 Gicurasi nibwo bamwe mu bakora mu gakiriro ka Rwamagana bavuga kuko ngo mu gihe cyaguma mu rugo ngo igihe umuntu yabaga akeneye kugira ibyo akuramo ngo abishyikirize umukiriya we ngo yacibwaga amafaranga atagira fagitire n'uwitwa Jean Bienda yambaje ngo bakwibaza icyo amafaranga yabaga agiye gukora bikabayobera icyo gihe bagiraga bati Sohoye nge naje gusoramo inzugi eshatu zimbaho bankuraho 2000 za gutwara ikintu cy'umukiriya baducaga amafaranga kuvuga ati mwajyaga mu biciro ubwo rwa amafaranga yanaya ubwo rero iyo wagiraga namahirwe bakagufata nzi neza ko bakwakaga amafaranga nyuma y'iminsi mike dukoze iyi nkuru nibwo uwitwa Jean Bienda yambaje atawe muri yombi ahakurikiranywe icyaha cyo kwaka ruswa inkuru abakora muri aka gakiriro bakiranye na yombi bakaba bashimira itangazamakuru ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana twabyakiriye neza cyane rwose kuko wadohoteraga baramufashe baramufunga itangazamakuru n'ubuyobozi bw'akarere cyane cyane mwebwe mwategereje ruguru mwebwe mutangazamakuru mwadushyikirije mu karere mukajyana ikibazo cyacu kongera dushimira meya w'akarere ka Rwamagana ibyo kuri twarabyakiriye kuko twaravaga bakaduca amafaranga buri gihe isaha n'isaha akaduca amafaranga ubundi twarangiza tukishurangije uko mwaje batubwira buri kibazo cyose tumeze baracyakira none ngubu twarashimye ko ari umuntu mu butabera ubu rwose umutuzo uratekanye nta kibazo kuko tumwe turafa twisanzuye Amakuru yitabwa muri yombi y'uyu Ndayambaje Janvier yemezwa n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Marie Michel Muhoza mu butumwa bugufi ya HiBTN yagize ati Ndayambaje Janvier yafunzwe ku wa 13 Gicurasi 2020 akekwaho icyaha cya ruswa giteganywa kandi kigahanishwa ingingo ya 4 y'itegeko nomero 54/2018 gerekeye kurwanya ruswa afungiye kuri RIB Station Kigabiro twagerageje kuvuga n'ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana ngo bugire icyo butubwira uko aba bakora muri aka gakiriro bafashijwe kugira ngo bakemurirwe ikibazo ntibyadukundira gusa bose bahuriza kugusaba ko yakomeza gushyikira izwe ubutabera kugira ngo ryoze amafaranga yabo yagiye abaca mu gihe cyaguma mu rugo Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.